Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana mwakoze kuza mu nzu y'Imana mwakoze kwihangana n'ubundi tugiye gukoresha iminota mikeya ariko twumve icyo Imana ivuga kubera ko ijambo ry'Imana ni ngombwa mu byatuzanye mu nzu y'Imana naryo riba ririmo njye ndi hano umwanya rwose ukomeye kuko tuba dukeneye ko Imana ivuga kugira ngo twitekerezeho mu buzima bwacu kubera ko ijambo ry'Imana ridufasha gutunganya ubuzima bwacu kandi burya umuntu muzima ufite ibitekerezo bizima utekereza neza abashaka kugira ubuzima bwiza nta muntu ashaka kugira ubuzima bwiza nubwo yaraho bidakunda cyangwa ugasanga ibibazo by'abayobozi ariko umuntu wese intego ni ukugira ubuzima bwiza rero njye nahishura ibibanga ko mu ijambo ry'Imana harimo ibidufasha kugira ubuzima bwiza Imana ishimwe gahunda ni ya yindi turacyari kuri za nzandiko Yohana yandikiye amatorero arindwi uyu munsi turaganira ku rwandiko rwandikiwe abisarudi reka tubanze dusenge Mana turagushimye ku mwanya mwiza tugejejemo uyu ni umwanya dukunda ni umwanya ukomeye umwanya wo kumva ijambo ryawe mwami ndinyize mu mwuka wera aze abane natwe adufashe atuyobore aduhe gutuza twumve icyo uvuga kandi uyu munsi nitwumve ijwi ryawe mwami uturinde kwinangira imitima reka rero bumve ijambo ryawe bafashwe naryo n'abazaryumva nyuma rizabafashe reka imitima yacu mwami ihoranizana n'inyota yo kumva ibyawe kubera ko nibyo bifite umumaro mu gihe gisa nk'iki nanjye ugiye kuvuga rero nshi bugufi ntabari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen ibyahishuye igice cya gatatu urwandiko rwandikiye abisarudi wandikire marayika w'itorero ry'isarudi uti ufite imyuka irindwi y'imana n'inyenyeri indwi aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe nuko ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaba uri intumbi juba amaso ukomeze ibisigaye bigiye gupfa kuko nabonye ko ari nta mirimo mwakoze itunganye rwose imbere y'Imana yanjye nuko ibuka ibyo wakiriye n'ibyo wumvise ubyitondere kandi wihane ariko rero nutaba amaso nzaza nk'umujura nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira icyakora ufite amazina make y'abisarudi batanduje imyenda yabo nibo bazagendana nanjye bambaye imyenda yera kuko babikwiriye unesha niwe uzamika imyenda yera kandi zizahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo ahubwo nzaturira izina rye imbere ya data n'imbere y'abamarayika be ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero iri ni ijambo ry'Imana Yohana ari ku kirwa cy'i Patimo aho bari bamuciriye bagira ngo azagweyo Imana iramuha musanga imwereka ibintu bikomeye cyane imwereka ibyahishuwe imwereka ubwira ubwayo ibyo abantu batazi ibizaba Imana irabimwereka harimo isomo ry'uko nuba mu mana by'ukuri ukaba mu mana ukemera ukihangana ukanarengana hamwe abantu bibwira ko baguciye hamwe abantu bibwiye ko bagutaye aho niho uzahurira n'Imana ikwereka ibikomeye igukorera ibikomeye Imana ishimwe uru rero rwandiko rwandikiwe abisarudi ngo wandikire marayika w'itorero ry'isarudi ufite imyuka indwi y'Imana n'inyenyeri indwi aravuga aya magambo ati uwo ni Yesu Kristo ari kuvuga n'uyu munsi aravuga ngo nzi imirimo yawe nuko ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaba uri intumbi ibintu bishaririye ibintu bikomeye ariko kandi by'ukuri juba amaso ukomeze ibisigaye bigiye gupfa
kuko nabonye ko nta mirimo mwakoze itunganye rwose imbere y'Imana yanjye. Kugawa, kugawa. Hari abantu batajya bemera kugawa, hari abantu batemera kubwizwa ukuri, hari abantu batemera ko bakosheje, hari abantu batajya bemera ko batandukiriye, nyamara ijambo ry'Imana ni ukuri, ijambo ry'Imana ni umucyo. Nta mirimo mwakoze itunganye imbere y'Imana. Imana idusobanurije. Nuko ibuka ibyo wakiriye n'ibyo wumvise ubyitondere kandi wihane. Subiza amaso inyuma. Wibuke ubutumwa bwiza wabwirijwe. Ijambo ry'Imana wahuye naryo. Ubyibuke, wibuke amategeko y'Imana, wibuke ibyo Imana ishaka, uzirikane ibyo Imana yanga. Ibyo byose ubitekereze, nurangiza witekerezeho. Ikiri buvemo ni iki? Ni ukwihana. Imana idufashe. Nubitekereza neza, ukabigenzura neza, ukongera ugatekereza. Umwanzuro uri buvemo ni ukwihana. Ngo ariko rero nutaba amaso nzaza nk'umujura, nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira. Si ikibazo, nutaba amaso uzatungurwa. Ni ijambo ry'Imana. Hari bamwe rero bumva ijambo ry'Imana rivuga nk'uku nguku, ahabanga ibyo ni iterabwoba ngo ujye mudukuraho iterabwoba. Iri ni ijambo ry'Imana. Nutaba amaso ngo wihane, wongere wisuzume, uzatungurwa. Imana idufashe. Ngo icyakora ufite amazina make y'Abisarudi batanduje imyenda yabo. Imana ishimwe. Hari abatariyanduje bake. Ndakwifuriza kuba muri abo. Abo batiyanduje, abo bakomeje inzira nziza. Hari abantu bazi kwiyemeza, bakanga gutandukira, bakanga gutatira igihango bagiranye na Yesu. Abo bantu bariho ngo ni bake, ariko barahari. Imana ishimwe. Icyamukaba muri abo badatandukira, batiyanduza, bativanga, icyamukaba muri abo mwene data. Ngo hari bake batiyanduje, hari bake bagumye mu kuri, harimo bake barahari. Imana idufashe cyane. Ngo niba bazagendana nanjye bambaye imyenda yera kuko babikwiriye. Imana ishimwe. Hari abakwiriye imyenda yera bazayambara, batiyanduza, batiyandurisha iby'isi, batagendera mu bigare, badakurikije inyigisho z'ibinyoma, badakora ibyangwa n'Uwiteka. Barahari bake. Ngo ni bake. Nawe mutekereza, ugatekereza, urasanga ari bake. Gusa icyiza ni uko hari amahirwe yo kwihana, ukajya muri abo batiyanduza, batiyanduje. Imana idutabare. Unesha ni uzambika imyenda yera, kandi sizahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo nzaturira izina rye imbere ya data n'imbere y'abamarayika. Icyo ni cyo twese dushaka, ni uko amazina yacu azahamagarwa imbere ya data n'imbere y'abamarayika. Ibaza uti, mbese izina ryanjye ryanditse mu gitabo? Mani dufashe. Ese nange ndi mubatiyanduza? Ese nange ndi mubakurikiza inyigisho nzima? Ese nange ndi mubagendera ukuri kw'ijambo ry'Imana? Ese nange ndi mu bantu batagoye ku butumwa bwiza? Ese izina ryanjye Yesu araryishimira? Ntabwo niyanduje. Imani dufashe cyane. Ngo abo nibo bazagendana na Yesu bambaye imyenda yera, na wazaba ari shye yo guhamagara amazina yabo imbere ya data n'imbere y'abamarayika. Ati ngaba abakomeje ibyanjye, abatariyanu, abataravangavanga, ngaba barihanganye, baranesheje. Uwihangana akageza imperuka, unesha abo ngaba amazina yabo mu gitabo cy'ubugingo. Imana idufashe cyane. Ufite ugutwi niyumve ibyo Umwuka abwira amatorero. Turaburiwe bene data.
turaburiwe na hacho guhitamo tugahitamo kutiyanduza tugahitamo kwihana tugahitamo gukora imirimo myiza kugira ngo Yesu azishimire guhamagara amazina yacu imbere ya Data n'imbere y'abamarayika be kubera ko tuzaba tubikwiriye Imana ibakubigisha kubwo kumva ijambo ry'Imana Imana ibagirire neza n'abazakurikiriza inyigisho kuri Kwizera Yesu TV Imana ibahumugisha duhitemo neza bene Data duhitemo kutiyanduza duhitemo kutiyanduza dukurikiza inyigisho nzima ukuri kw'ijambo ry'Imana tukugendere mu bene Data Mani bagirire neza mana turagushima kubwo ijambo ryawe ryiza iri ijambo rituburiye mana imbaraga z'ijuru zidushoboze kutiyanduza mwuka wera we muri twe tumwumvira tuyobore twirinde kwiyobora ahubwo mwami tuyoborwe nawe kandi kuko tuzi neza ko igihe nikigera tuzagororerwa kandi amazina yacu azahamagarwa imbere ya Data n'abamarayika duhagarare muri uwo mwanya wo gutiyanduza kugira ngo tuzatandukane nawe Yesu twambaye imyenda yera urakoze kuzadushoboza urakoze kugiye kwihesha icyubahiro iri jambo rigatsinda benshi kandi benshi bakihana bagafata umwanzuro wo kutiyanduza no gutegereza kuzaba ubwami bwawe ngaho icyubahiro kibica ibidashira tubisabye mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwiko